Rwangabiranura nyine rubwira diro yunguka. Ariko mana yanjye, iyo wabyutse nabi ni gute urara nabi, ukirirwa nabi, ukarara nabi? Ni gute ngiye mba muri iyi Kigali nta kazi, nta mirimo? Ubu bintu nzabishobora koko? Ubu ngubu n'akagabo kareshya na simukadi sinzi iyo gasigaye kaba. Umuntu wese ngerageje guhamagara arankupa. Ubu se nzakora iki muri iyi Kigali? We Ngabirano, guca ku muhanda nk'icyapa se kanze nkubwire mani diro yunguka. Uraranye umwaka wirirwana kabisa, wakagabo ureshya na simukadi uri kunshakira iki? Ako sha, uzi ko kuri kimana mbibonye uburebure n'ibitekerezo bihurira he? Urira muri ruhurura gahoro warasaze. Mwana, ubundi mbwira uburyo bimeze. Jye ni gutinzana icyo ndi umuntu w'umusore ufite amaboko abiri byibura n'ubwenge butekereza. Ngaho reka tujye inama. Bombo clap. Ah, uraba Ngabirano. Mama sha, wagize uguye ntiwanakora impanuka. Ngaho mbwira rero ngo wenda mbona udamara bimeze neza kabiri nta kabiri akabera nakinzobe nari nkurushye. Bimeze bite mwana? Ntari bro, ngiye mu minsi sigende kuva ndi wa muntu utangurukira suzuka cyangwa Ikinyarwanda ni gutera ni boss, ni big boss. Big boss ni ibiki? Ariko mwagiye muvuga icyongereza kizima, uravuga ngo big ni iki? None ko tuvuge mu Kinyarwanda cyeruye cy'Abanyarwanda. Ndi umukire mpuzamahanga wowe. Hanyuma umukire wambara babaho. Siporo bambara inkweto z'abasportife numbeshye. Izo ntabwo ari siporo shaje, ugabanya amagambo. Ndabonye kwambara zifunze z'amagodiyo zarya hano mwe. Hano zarya. Ariko ubundi cyo pfa n'abantu bagufi bareshya na simukati za tuji nta bwenge bagira. Ibitekerezo byabo birangira n'uburebure bwabo bingana. Ubu uri kuvuga ibice ubundi wowe. Naho se murebure hano imvura. Akantu utambitsemo k'uburebure ntabwo ari sawa. Ako naho wizanye. Ayagenda. Reka nkubwire nyugushandi mu ntabwo nda iminsi igenda naho. Hanyuma se wahombye guwateye inda kuri kumbwa ngo umbwire inyungu inda wambwira ibintu byumvikana wowe ubundi. Ni iminsi nshaka kubaka etaje. Ewe hanyuma iyo etaje ntuzacumbikire. Iyo etaje yawe yo ntayo jya ureka jya ugabanya amagambo, iyo ni komedi uri gukina. Noneho njyewe ubundi wowe bimeze bite mwanjye ubu inzara yaranyije ntumbone gutyo. Akabazo k'inzara ni akabazo toto, ni akabazo k'abana. Inzara ntabwo ikinkoraho, ntuzi ko naragahanze. Mwese wowe ukora iki? Ubuse ibyo si ibaho. Baba wajya uterura karoti, ahubwo se bimeze bite? Iki? Umva nkubwire rero, hari diro ndi gukina murumva. Diro ndi gukina irimo ibintu by'inyungu nyine. Diro ndi gukina ni ibintu byo kurya gusa, nta bindi. Inyungu? Ni ibintu byo kurya n'inyungu. Aha. None ibi yese yose we kutambwira nawe rero umeze bwa nawe nta bwenge. Uwo ujya urwanga. Diro wabona. Kandi amagambo iyo diro irimo gutubura we. Utubura iki? Utubuza ubugingo. Nzi ko nazatubura abantu kuri divana. Ibyo nyine bimbwira uburyo bimeze nawe ndebe ko nabikora bigakunda. Njye mfite icyo bita impano. Impano imeze ite? Utubura ariko sigera. Utubura gute? Ikintu cy'Abanyarwanda. Umu amaso yawe. Uzi n'ikindi? Ubundi nanjye muntu wa mbere nakubwiye ko business yose irimo amafaranga cyane cyane na mugore namwica cyangwa mama nkamutama. Iyo mugeze ibintu bizemo amafaranga ngiye mpita nanagukuraho roho. Wari wonyirira indazi ubu n'ubutubuzi mara si warasaze inzara yaco abantu bagufi no kurya mwarasaze. Rwose mwana tubatse umubiri kigiye mwana kubaka nyoko. Wowe reka nkubwire aya mandazi ubona hano nanjye mpise nibuka ko muri sogonderi hari ibintu twigaga byo gutubura, ugafata irindazi ugakorera umuntu maje ugahita urizana hano. Rino rindazi yaje arakora akantu ahubwo twagiye kuri teri tayari ukibivuga gihe nahise nanagenda wamubwira. Numva ndakeka hano hantu ari mu isibaniro ry'imihanda, hano hantu tujya kubatura. Iyo mandazi yanjye afise naguze icyo 200 aravamo miliyoni wowe. Hano ndakeka bya bikwavu bagurishije none uraje urareba ibintu byo kubakorera. Nabo turabagera muwe. We umuza hano tubabwire. Muza. Niwe wabwira cyangwa ni njyewe? Usanga ari twese. Tugende. Bimeze bite? Namwe ndabona muri gucanga bo mu mujyi rero. Ni fresh. Igisa kireshya n'umunara w'ibwami cyo ni icyahe? Bombo clap. Uruwa he? Homu ni he? Hasi kibara hamwe ku matongo. Ariko noneho Warore. Wowe se harya homu ngo ni he? Hasi ku matongo. Bombo clap. Oh my days. Wa mutipe bino bitipe nabibonye biturutse mu cyaro kimwe n'ubu ngo giturutse kibara mu matongo tugiye kubikora umufuragiro. Ibi tugiye kubirya. Wereka nkwereke. Wajya bavugurisha ihene cyangwa inka. Kiriya kirekire n'umunara w'ibwami menya kivuye kugurisha inkwavu ntazongeza inkwavu kandi inkwavu ku isoko zisigaye zihenze wowe vuba tugende. Biriya bijya ko mbona bitwitaje ntibigiye kudukiza cyangwa bikaba kutugira nabi. Ubu tugiye gukira sha abantu tugende sha. Reka sha abantu natwe twizere wanajye byadukiza. Tugende. Nibyo nababwiraga ni nayo nyungu ya mbere mugiye guhura nayo mu buzima, inyungu ifite ireme n'uburezi. Iyihe tombora mwana? Aho gutombora uburebure bwawe hari ikindi nkubwiye. Ako kantu k'uburebure utambitsemo ntabwo ari sawa. Turakaza abakire bagiye kudukiza aho utareba. Mwitonde tutaragira kwiyo tombora kandi. Byibura utera akabariro amasaha abiri. Nagiye ko no ku murubi nagiye kugura ikiraya nkabara amasegonda abiri sha. Umva rero tombora yacu ukuntu iteye. Iyo ufite inoti ya 2000 ivamo 4000. Inoti y'1000 ikavamo inoti ya 2000. Inoti ya 5000 ikavamo inoti 10. Buri noti yose igenda ibyara indi noti. Ibyo se nk'isa ikabyara inoti ya 500. Igiceri cy'ijana kikabyara amafaranga 200. Igice cya senkani amafaranga 100. Igiceri cy'icumi amafaranga 20. Amafaranga yose agenda abyara andi bitanatombora wagiye amafaranga washese amafaranga washyizemo ko yabyara andi. Bombo clap. Tugiye kurya. Bombo clap. Kurya karya umuriro. Ngiye kubereka ko tombora zacu ibyo dukora ari byo mwa abasenzi. Bombo clap. Tombora yacu iteye itya rero. Nuko iteye. Murayibona bambwire uyu muntu mureba gutya emo murabibona uvuga ngo nkuko ubonye mfashe rino rindazi rigacika Cicamo kabiri cyane ibyo ndimo ndabibona neza. Muraribona ubu rishobora guhita ribyara andi mandazi abiri ikaba amandazi abiri. Mvuga rimwe ibintu nababwira ngewe ibi bintu nkora ni ibintu nakoreye mu bukorikori n'ubuhanga bwanjye n'ibintu nkora. Bombo clap. Uvuga ngo wabibonye rya rindazi hano ritavuyemo amandazi abiri. Noneho wowe rivuyemo abiri urabona ko ibintu ari mbese ntabwo ubibonye gusa ryarimo rivuyemo abiri mbese sinarifite rimwe ntitwari turi hano kumwe hari ahantu nigeze njya ureba Nanjye ibyo biracana. Nabyamaji Ibyo nanjye biracana. Bill Gates wowe ugiye gukira weza ni inoti y'1000 cyangwa ya 500 iravamo inoti y'1000 ya 2000 ivamo 2000 5 ivamo 10,000 10 rivamo 20 wowe nkuko iri rindazi uretse wari uzi ko ndi bubikore. Ibintu dukora biri profession bro. Seriye. Seriye. Ku mutima. Wewe ubwo urayafite. Njye ntabwo ndi kubyemera neza. Utabyemera niba nose gute utemeye nazo yaremeye wanjye. Ira biri seriye. Mwe ni mutwizere ubundi namwe mukire mukore ku mafaranga. Bombo clap. Wowe ufite angahe? 1000 sha abantu. Zana hano. Ubundi nimwe bakire ba mbere babaho. None ubwo se ko mwe twatse biragenda. Ntabwo tuyabatse mwe twaje turebe. Burizi note, sinote. Burizi note. Haje abantu 4000. Haje aravamo. Ibyo washutse koko. Akubwo wowe ntabwo ari wowe mbwiye ngo nyibahereze. Ubundi argikira. Urarwa.